Biriya ni ibyanyu, biriya bintu. None se njye ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva. Ibintu ndi kukubwira ntabwo uri kunyumva. Ntabwo ushobora gufungura amatwi yawe ngo unyumve, ntabwo bishoboka. Ni iki se kidashoboka? Ni iki kidashoboka? Shani, nakubwiye ngo ntabwo uriya muryango twebwe dushobora guhana. Ibyo ngibyo byumve kandi ubishyire mu mutwe wawe. Uri kunyumva? Ariko ma, Shani, aka kanya none se aka kanya ubaye kuba ubonye uriya mugore kumubonye, ni iki gihindura ibintu byose? Shani, reka nkubwire. Ndamukunda, ndamukunda, nawe kandi nawe uramukunda. Urukundo umukunda aka kanya se rurahindutse? Shani, ntega amatwi yumve. Namukunda, ntamukunda, nakubwiye ngo uriya mukobwa sinshobora, ntabwo ashobora kumbera umukazana, ntabwo bibaho. Icyo cyo cyumve. Ma, reka nkubwire, nanjye ibyo byumve. Shani, ntega amatwi yumve, nta kintu ushaka kuvugana nawe. Uri kunyumva? Ndeba hano, ndi nyoko, narakubyaye amezi 9 ntabwo, ariko mu gihe nkiri nyoko nkihumeka, ndahiye ku gituro cya mama, ntabwo ushobora kuzabana n'uriya mukobwa. Shani, mu buzima bwanjye Ese habaye? Uriya muryango ni inzigo, ntabwo unyumva. Ariko Shani, uragira ngo nkugenze wanyumvishije? Niba hari ibyo mwumva, ntabwo bindeba ma, ntabwo bindeba. Nanjye ndabikubwiye, ntabwo bindeba. Icyaba cyose ndamukunda, ndamukunda. Ibyo wigira byose, ibyo wisaza wigira iki? Maze gukura nanjye, maze kuba umugabo, maze kuba umugabo nanjye, maze kuba ibyo baba ibyo rero wigira gutyo ntacyo bihinduraho, ntacyo bihinduraho. Uravuze ntacyo ngo ibyo bihinduraho. Ubyumve, ubyumve, ibyo ntacyo bihinduraho. Ndarahiye, nongere nkurahirire ku gituro cya mama, mu gihe ngewe nyihumeka amarirenge, izina ry'Imana, ntushobora kugaruka. Noneho ndaje urebe yuko niba warambyaye cyangwa Reka narakubyaye. nkubwire mama, niyo Shani, rekera aho, ntabwo uri kunyumva. Ha, ntabwo unyumva wa mahemu. Igihe nahereye nkubwira, cyangwa uragira ngo nkore amabara? Uragira ngo nkore amabara? Nakwiyicira, narakubyaye nkugira ku gise nutwita amezi 9, njye nakwiyicira. Mva imbere, mva imbere cyangwa mva imbere wamase, cyangwa nkwereke uko ngugenza. Inyana y'imbwa gusa. Wowe urashaka kunsubiza mu bihe bya kera, uzura n'akaboze. Nadia, mwana wanjye, rero buriya nubwo uwo na David mwanganye mu rukundo rwanyu mutakibana, Ariko buriya ngiye mu mutima wanjye narishimye. Uti kubera iki nishimye? Uriya muhungu nabonaga ntabwo umuntu agira. Uriya muhungu narebaga nimuramuka mugiye mu rugo iwanyu, n'umushyitsi azajya aza akawukubitira imbere yabo, cyangwa akazajya agukubita buri munsi, buri munsi. None ariko kuyihurira rimwe gusa, bamenye wigore, nanjye maje kubibona pe. Buriya hari Maje ikintu kubibona ko hari ikintu Imana idukorera, ukabona yuko wenda ubabaye, ukavuga uti kubera iki wenda bitabaye gutya, kubera iki bitagenze gutya, ariko buriya iba yarebye. Ngiye buriya ndi kwishimira cyane uriya muhungu w'inshuti yawe mushyashya. Ni ukuri nabonye ari umwana mwiza, nabonye ari umwana wumva, nabonye ari umwana ugira ubumuntu. Umbabarire kumwita umwana, n'umwana imbere yanjye, sibyo? Nabonye yuko n'iyo mwagera gutya mukaba mwabana rwose yajya kumva kandi akanagufasha. Ariko uzi kugira ngo ushake umugabo abe nk'igisimba, ushake umugabo ntagire ikintu agufasha, ushake umugabo ntakumve, yewe agufuhire biteye n'ubwoba. Sha mama, nanjye ntabwo uriya nkimutekereza pe. Cyane nanjye nsigaye mukunda, niwe muntu ndi gukunda, uriya naramwibagiwe, ntabwo nzoya kumuvugaho. Oya, ni ukuri, Imana yo mu ijuru ishimwe kandi ihimbazwe. Ah, Nubwo wenda mutashakana, wenda Imana ikazaguhereza n'undi. Oya. Ariko njyewe Dave Niwe rwose nshaka. wapi. Dave nawe ntabwo nkikimutekereza pe. Yego. Ahubwo mama, ya shokora yariya. Uyifate, biba biri hariya mu nzu, biba ari ibyanda. Fine, nari nayiritse ko. Ndababyaye muri abana bangahe? Si babiri mfite hano mu nzu? Yego. Ibintu byose ni ibyanyu, nta kindi ukeneye. Ariko se Oya, urakunda niyo amashokora? nshaka. Kandi umaze kuba inkumi koko. Mama, areba ukuntu ngana, nshaka kubyibuha ngo shokora irabyibushye cyane ko numva. Reka rero nkubwire, urabona mu gitondo ngira gutya nkavuga ngo nibura basi murye n'agatogo, ukiyangira ukanga kurya. Saa sita ibiryo biraterekwa hariya, najya kubona nkabona wigirishije utuntu tungana urwara. Erega kumva uri maneki cyangwa nibura ugomba kuba unafite n'ingufu, ukabyibuha. None Shokora wowe irabyibushye ubyibushye. cyane, niyo mpamvu nyikunda. Okay, ushatse Nshaka nk'umugabo kubyibuha. Oya, ushatse nk'umugabo udafite amafaranga. Najya mu gikoma cyinshi. Yego, kinywe hano. Mu gikoma cya sosoma wongere ubyibuhe. Erega ngaho reba du uswa wabaye déshydraté, ndebera. Nsigaye Reba. inzobe yonyine. None reka nkwereke, buriya iyo nk'umuhungu abonye ko umukobwa ari umuntu ukomeye, nubwo wenda waba unanutse ariko ukaba ukomeye umeze neza, arishima akavuga ati kabisa dore kuko ntubona ukuntu ungana gutya. Numara kugera mu rugo, dore uzangana gutya. Uzi ko kera nanjye nanganaga nka gutya? Oh, kandeke kwiheba, ariko ni ukubera Dave, ariko kubera Shani yaje mu buzima bwanjye, bigiye guhinduka. Oya, ihangane. Bigiye Uzajya urya. guhinduka, ngiye kurya, Ihangane. ngiye kunywa. Uzajye ntukajye utekereza cyane, kandi nimba ikintu kibaye ako kanya, gitekereze muri uwo mwanya ariko gihite kirangira, sibyo? Byari bigoye, ariko ubu ngubu. Reka nuko wari waranabimishe ibyo gukorera byose, nkabona umwana uri kugenda uzongwa, uri kugenda Se murabona ntameze neza noneho? Reba. Nyine ufite morale, ariko ngaho urya ubyibuhe umere neza. Ibyo bya shokora nkubwira iki, nushaka n'izindi ujye uzirya, ariko bitari cyane. Ibisukari byinshi ntabwo ari byiza, sibyo? Nta kibazo. Okay, uyu munsi ufite iyihe gahunda rero? Ah, nari mfite gahunda yo hari ahantu wenda kujya. Hehe nyine, hambwire, hehe hehe hehe? Ndaza kukubwira. Oya, no mbwira uti ngiye Ndaza aho. kukubwira, hari gahunda nari mfite na Shani. Okay, ibyo byose ngiye kubyivanamo. Ikintu cya mbere, ugomba kumenya ubwenge. Yego. Sibyo? Cyane. Cyane, ukamenya ubwenge burenze ubwubwe nubwo akuruta. Yego. Sibyo vile? Yeah. Sawa. Murakoze. Nawe ugenda. Yego. Sha, umwana wanjye ntagiye kuzapfa pe. Cyakora Imana ishimwe, ishimwe uriya muhungu nimba yaramuviriye mu buzima, kandi ndi kubona ariko biri kugenda biza.